biravugwa nibyo biravugwa ariko se byose tubifate nk'ukuri ijambo ni iryanyu nimwinigure musobanuze musesengure ariko mudasesereza imbuto ni amafaranga 350 ku kiro kimwe tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero n'ibibazo tubyature dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyume wo kwishakamo ibisubizo tekinika ni inzira y'ubusambo ni inzira y'ubusambo nta gaciro nzi mu busambo biravugwa Ndukiza rero kuri mwese nshuti bakunzi ba radio ndetse na televiziyo Isango Star twizere ko mukomeje kugubwa neza hirya no hino aho muherereye kuri udukurikiye kuri wa3 akadomo Isango Star akadomora nawa twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza ubwo ni kuri mwe muri diaspora zitandukanye kuri mwe muri kudukurikira muciye kuri TuneIn namwe twizere ko mumeze neza bari kuri 94.5 FM namwe twizere ko bose mukomeje kugira ibihe byiza tutibagiwe n'abari kuri Isango Star TV birumvikana ni ikiganiro biravugwa gufatanye na MTN Rwanda ndi Cedric Shimwa Yezu ndi kumwe na Elia Byukusenge nitwe n'ubusanzwe tukugezaho ikiganiro gakeye buteri gakeye neza mu cyara bo baravuga ngo Idi Mubarak akwa isuka ugafata neza ngo Idi Mubarak cyane abasilamu bakabyuka basuzanya ngo assalamu alaikum uyu munsi rero nakuvuga ngo Idi Mubaraka badukurikiye bose cyane cyane ku bayisilamu by'umwihariko nigere nyimukira Nyamirambo nabanje kumenya indamukanyo yawo kuko bose nasanze baramukanya bata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh urabifashe cyane rwose gahunda y'indamukanyo ya Kisilamu yose bandita ya cyane twifurize rero umunsi mwiza wa Eid al-Fitr ku Bayisilamu bose baniteguye bose abanyakano duciye abantu isengeshwa umva bari serious cyane niba hari ikintu Abayisilamu bategura bakifitemo ubuseriye bwinshi cyane ni igisibo rwose igisibo baracyubahiza no ku munsi wo kugisoza biba ari ibintu biteguye neza cyane urumva kandi none ahantu biryohera ntago baba bazi igihe cyane bamenya mbese buri wese burya iyo utegereje ikintu utazi igihe kizabera ariko uzi ko kizabaho tu burya urihangana kiza gitunguranye kandi none kikaryoha kuko ikintu gitunguranye kiraryoha cyane urakishimira rero ikintu cyiza umugani ikintu cyiza utanumva umugani gutegereza ikintu kuko ntibaba bazi uwo munsi wari wo uzi ko nko guhera kuwa mbere yego abantu bose babaga bavuga bati umunsi wa Eid al-Fitr ni kuwa abo duturanye bose bari bavuze kuwa gatatu havuga ko nawe bavuga kuwa gatatu cyane icyo gihe buri wese abategereje ukwezi urumva ariko nyine haba hari abahanga mu gupima bakareba ko ukwezi kwa akaba ari nabo batanga nyine batanga n'umunsi batanga amakuru y'umunsi nyayo y'umunsi nyawo urumva niho hantu mvugira nti biba ari ibintu byiza kubera ko biratungurana yego buri wese ntaba bizi uretse hariya Nyamirambo hari uzamuka kwa Mutwe imisigiti yose iri gusana bari mu masengesho akomeye cyane nibyo kabisa yes n'abandi bari hanze ni bake ushobora gusanga vuga ngo bararyamye bakada bari hanze nyine usarira iwe ari gusara ngira ngo n'ikintu nabashije kubona ku mugoroba bakoze cyiza kuko uzi kubundi iyo basoje igisibo gutya bajya bakorera isengesho ritagatifu ryabo muri stade ya Nyamirambo kuri ubu rero bo bashyizeho gahunda yuko hagomba kujya abasilamu 500 kandi biyandikishije muri stade babiyandikishije nyine bahawe ubutumire baba ari abo kuko ukurikije uko stade ingana stade yakira ibihumbi bitanu birageze yego bitanu urumva byari 500 saba nta kibazo
nta kibazo Abo na ngabo. ubona ni ibintu nyine bateguye abandi bari gusarira mu rugo abo ngabo imisigiti iri kubafasha bashyizeho indangururamajwi turimo turavuga uko twe tunyurayo tuza mu kazi cyane nabonye numvise n'ubutumwa umujyanama w'umufiti w'u Rwanda yaraye ni Mbarushimana yego Shehe Mbarushimana ubutumwa yaraye acishije hano ku Isango Star yego kuri mikoro yaberwa avuga ati turashimira aba Islam uburyo bitwaye muri iki gihe cy'igisibo ati kandi kuri uyu munsi mukuru turabasaba kubahiriza amabwiriza yo kwirinda covid birumvikana cyane nyine bishimire umunsi mukuru ariko banubahirize amabwiriza mbese badatumira cyane yego nka bimwe twari tumenyereye ejo nabonye akantu kiriwe gasirikira sinzi niba ko kari ukuri cyangwa ari bwa butumwa abantu batanga bwo ku mbuga nkoranyambaga ka CP Jean Bosco Kabera ugati covid ntizipiraho Kabera simbizi niba ari byo ntago uriya source nanjye nayizi ntago ari source akizera 100% ariko bifite ubutumwa nanone ariko kubera ko azwiho kuburaga kandi agatanga ubutumwa nyine kugira buriya afande CP John Bosco Kabera n'umuntu utanga ubutumwa mu buryo bumeze nka entertainment mu buryo bwo entertaining mu buryo bushekeje ariko icyo nyine avuze buriya butumwa bunumvikana cyane uzi ko bwumvikana kurusha umuntu ukubwira ubutumwa akubumbarika agukanga aguhabura sibyo cyane ariko hari uburyo bukubwiramo naho ubumva karashekeje ariko ugakomeza kubyumva cyane ku buryo nawe uri hamwe ku buryo iyo asigaye avuga message runaka igasirikira kandi atari nabo bikoze bakereza ko biri no mu buryo bwo gutanga message ahubwo hari abantu buryo ni bwiza bahitamo gutangamo message zabo bakoresha uburyo nka buriya ushobora kugendana n'ikigezweho cyangwa se n'ikinteteninga wamugana abantu umva umubare mwinshi dufite niba ari n'umuntu ariko wenda nuko namuzi cyashobora kuba ari n'umuntu ubundi ushobora kuba aryoshye ikiganiro ashobora kuba aryoshye ikiganiro rwose mu kuganira kuko umuntu utanga message kuriya ukumva aragusekeje kandi mutari muri kumwe cyane bene ubu abantu bameze batyo uzarebe n'abarimu basetsa abanyeshuri barabakunda hari uburyo buri strategique bwo kwigisha ari umwarimu uvuga ati aba banyeshuri ndabigisha iminota 30 mbamaze iminota 5 mbanze mbaruhura umutwe nze kongera n'ugasanga isomo rya mugani nigeze kubwira umwarimu umwe ntabwo nibuka izina ryigisha muri kiste abanyeshuri bamwiraga ati nubwo byamera bite nta muntu hasiba ishuri ryo kuwandira nti niba ntago bibaho nubwo wabona rwaye wakemera ukajya kwiga kubera gukunda umwarimu bibaho cyane hanyuma rero ubwo twari tubikurije kuri uyu munsi mukuru w'aba Islamu mufti w'u Rwanda rwose Sheikh Hitmana Salim kanya bari mumbwira uti abanyarwanda iyo habaye konje umunsi mwiza barayizihiza nabo ndavuga ni mukanya bari mumbwira uburyo ki abanyarwanda iyo habaye konje nabo bayizihira wagira ngo hari wababujije ukandagira mu mujyi umujyi niho hari no kubana n'akavura kabyutse kagwa seko kagwa gane ubundi abanyarwanda ntabwo dukunda gukora yarashoboka iyo tugize amahirwe akaboneka konje kandi ubu ngubu ari leta yavuze iti ntimukore induru uzavuga kuri konje kubona abantu mu kazi ubwo wenda reka turebe wenda iyo konje babaye nyine nyine iyo yabayeho tuvuge wenda muri ibyo bigo bya leta n'abikorera nk'umucuruzi afunga ati nyine nibyo nanjye ubwo nibyo nibaza nyine nk'uwikorera wenda mu bigenga nabo ririya tangazo riba ribareba abakozi babo konje yego nase ugira ngo nk'aha ngaha abantu bo muri finance bahagera hano ku Isango ntabwo bahagera abantu bo mu biro cyakora byo nibyo nyine babonye konje nyine ariko nk'umucuruzi
ntabwo wikorera ku aba giti akwiye cyawe gufunga ndajya gushaka ntabwo amafaranga aba akwiye gufunga Eh? ntushobora no kubona n'aho ugura amazi yo kunywa hano mu mujyi bayagutumye iyo bakubwira ati uzana ya 5 kare agacupa gato kagura amanga muri 300 magana angahe bakaguha 5 bati yabona yaza byagusaba kubira icyuye aya masaha kereka wenda mu kanya ni haza kuza amasaha nazo kuza gukora aya masaha turimo tuvugana usubije n'imbere ku yari abanje cyagusaba imbaraga nyinshi cyane mu kanya haraba hari isengesho ubwo ni ntakoresha terime za ki-isilamu mbabarire ariko haraba hari isengesho ritagatifu mu gihugu hose cyane iri kuru iraturirwa kuri stade i Nyamirambo yego amasengesho ari buze kuba ayobowe na mufti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salim ubwo rero nkuko mwari mubyumvise nuko abantu batarenze 500 aribo bari bwitabira ariko no hirya no hino mu misigiti yemerewe gukora kuko nyine burabizi ko gukora bagiye habaho kwaka ibyangombwa kugira ngo harebwe niba iyo misigiti yujuje ibisabwa imisigiti rero yemerewe gukora rwose biraza gukunda aho bari hirya no hino mu gihugu hanyuma uyu munsi rero ntabwo twari butangira ikiganiro tutabivuzeho cyane kuko nicyo kintu kivugwa cyane ariko mu kanya kari imbere turaza kwakira umuyobozi mu kanya isaha 1:30 turaza kwakira umuyobozi wa komite olympique yego turaza komite olympique buriya ntabwo ivugwa cyane ariko ni urwego rukomeye mu gihugu rukomeye mu gihugu cyane nivuga ngo rukomeye byumva ni urwego ruhuriwemo icyitwa yego umukino cyose icyitwa umukino cyose kiri muri komite olympique ubwo imikino itarimo tuyibara nk'imikino yemewe uzi icyo bita Jeux Olympiques iyo yabaye ibi bintu nawe ndashaka ko uyu munsi buri mukinnyi wese uzi ko Neymar yigeze gutoroka club ye akajya muri nationale kandi yabeshye ngararwaye kugira ngo azakine akiri muto kugira ngo abone uko yitabira imikino Jeux Olympiques mu myaka 4 cyane iyi navuzwe by'ubusanga ari ibintu bidasanzwe ku isi haba harimo imikino yose ibaho impano zose zibaho gusimbuka impano zose zibaho ukuzana umudari uvuye hariya ahantu wakoze pe wakoze cyane so turaza kwigarukaho cyane ku nibyo turi buganireho cyane yego tuze kureba nyine wa mugani ubwo bigendanye nuko kuri ubu ngubu hamaze kuba hatorwa komite nshya kuba iyobora komite olympique yo mu Rwanda ubwo nyine turaza kugaruka nyine ku migabo n'imigambi yayo muri rusange ibiteganywa ibigomba kuba bikorwa ibiteganywa kugerwaho ibisanzwe ni nyuma yaho nyine wari perezida wa komite olympique ambasaderi Munyabagisha Valence yeguye ku mirimo ye mu kwezi kwa 4 nyine akegura mu gihe mu kwezi kwa 7 hateganyijwe imikino ya Jeux Olympiques birumvikana ni imikino n'u Rwanda ruba rugomba kuzitabira nyuma rero hagiyeho komite nshya turaza kureba imigabo n'imigambi bafite ese bafite ikihe cyerekezo ese imigabo n'imigambi yabo ni iyihe yego n'abadukurikiye baraza gutangamo ibitekerezo turaza kubaha umwanya byanze bikunze batange ibitekerezo ubwo n'abasportif cyane n'abakurikira ibyo bigendanye n'imikino
ntabwo wenda hari ibitekerezo umugani baba bafite mu by'ukuri nabo cyangwa se ibyo babona bavuga bati bishyizwe byongewe mu mirongo ngenderwaho ya komite nshya ibyo byazafasha hari aho byazatugeza. Hari umuntu udutumiye ntabwo gutumira kandi byemewe kwira ide hari umuntu ibyo nabonye abantu bashyizeho bwo gukora ngo tuze ngo tuhace aze kuderivaringa twohereza rese gahunda yo guhuriza abantu hamwe ibaye idakunda byemewe urakoze kudutumira no kurya ntabwo byakanga urakoze kudutumira akadusunikira akatwohereza kandi rero mugaruka no ku kintu kigendanye no gushimira abasilamu ndimo mvuga na wa mugani habaye hari ikintu abantu bashobora gukurikiza neza nta n'ubabwirije bigendeye mu kwemera kwabo kwezi kose nk'uko abasilamu bubaha igisibo cyabo banza hari ibintu byajya bihinduka ku bwinshi pe ku murongo neza cyane ku buryo nta kintu na gito yica. Ariko ubundi burya amadini ni ikintu cyiza. Amadini iyo atanabaho n'amategeko ntabeho amategeko asanzwe cyari kuba ikintu gikomeye cyane kuko wari gusanga umuntu ku isi nta kintu atinya cyakoze nanone ariko uzi ko umuntu mubwira Imana atazi ko inabaho ataranayibona agatuza ugakura wumva ufite ikintu utinya kiri aho nawe ubwawe utazi cyane Imana yego cyane ukagendera aho ngaho kandi koko bikanabajya ugategereza umuntu wawe yapfa ukavuga uti tuzongera tubonane Imana mwakire kandi nta n'icyizere ufite ko bizabaho icyizere baba bagiye utanishuana koko utabihamya ko bizabaho utarishu ariko ukizera uti rwose ariko kwizerana ko hari ababashuwa cyane kuko baba baramaze kugira deep cyane mu kwemera cyane nubwo aba ntaho yari yakabibona nyine ntaho barabibonye barabibonye se kugira ngo byizere aba yari yakabibona ariko tukabyizera ukabyizera icyo kintu rero nicyo gituma abantu batamarana ku isi ubugome bugabanuka ikintu kikareba ko ikiremwa muntu ushobora kukigisha mbona Imana yaba iriho yaba itariho kuba bayigira abantu bayitinya byarafashije isi kubasha kugira umudendezo cyane. Uzi nko muri iki gisibo uzi ko wahura n'umuyisilamu niyo wamutuka niyo wamukubita ntagusubize ntacyo yanavugana nawe ahubwo aranaguhunga akanakubwira ati nshuti y'Imana ugira umunsi rwose araguhunga urumva banza hari niyo waba muri mideni ntabwo yakwishyuza babandi rero badatinya Imana abo noneho bagomba gutinya itegeko rya leta cyabyanga bikunda bivuga ngo ibyo bintu bitariho amategeko y'Imana atariho n'amategeko y'isi ntabeho yego umuriro wajya uhora waka cyane umuriro wajya uhora waka bamugane ni byiza ko n'aya mategeko bamugana nabaho urabivuze mpita nsanga nibyo nsanga bamugana umuntu ari kujya atekereza ikintu yatinya kuko rwose Imana sinzi ndayibona nta n'undi urayibona ngo mbwire ko ayibonye ariko hari uburyo abantu bayibonamo yaba iriho yaba itariho kuba iryo jambo Imana ririho abana I appreciate kubera ko nyine umuntu agendera bamugana umuntu arajya ku butegetsi akarahira yajya gusoza ati Imana ibimfashemo none ubuzima bwose umuntu ahura n'ikibazo akavuga ati Imana ndakwinginze mfasha kandi nyine ni mu kwizera umuntu wabizanye ni uburyo byajemo ni byiza bakubwira ko Imana ariyo yaremye isi nyine twaje twisanga kuri iyi si ikibazo ubikubwira nawe yabibwiwe n'undi utarabibonye nawe bibwirwa n'undi uruhererekane nyine kugera uko n'abazaza kandi ni uko tukanabyiga bakajya mu ishuri abazaza bo hari n'igihe bazanabihakana kubera hari n'uburyo bwa tekinoloji buri kugenda buza numva watangira kwiga barakubwira bati God Imana niyo yaremye isi
kwizera ni ikintu gikomeye cyane. Ntabwo muri mu bwana bwawe ntabwo wigeze ujya mu ntebe ya penitensiya. Wabireka se uretse kwenda haba harimo n'ibirori byiza iyo ugiye nko kubatizwa gukomezwa byose ni Imana nyine uvuga ati Imana ibanze n'ababijyamo ari ibirori kuko umuntu wese utarabatijwe aba ari bubi gicibwa arafatwa nk'umuntu abantu bose bibaza utabatijwe yego cyane ahangaho ni umuvandimwe hari abantu nzi babiri batagira amazina y'amakristo mu gihugu hano mu gihugu hari abagabo babiri nzi banazwi cyane batagira amazina y'amakristo abwira ati iryo zina rimaze iki oya barahari benshi nanjye harabonze urumva harabonze umuvandimwe wanyu inshuti yanjye rwose witwa Rucogoza Kalisa nanamusuhuza umuntu inshuti yanjye cyane uvuze Kalisa nibuka Kalisa Rugano Mzee Kalisa Rugano yambuka bisa nawe ntari kirezi tagira nawe ntari kirezi tagira yawe ati mu kirezi ariko nayiki nakamubajije ari mu buryo bw'amatsiko yego umwarimu mwiza cyane yari yaje gutwigisha turi mu itorero muri UR hari habaye mu itorero ry'abanyamakuru Mpamyabigwi kuki nta zina rya Kristo ugira abanza araseka ariko wanza na kera sinzi wanza wenda no mu myaka yashize hari ku byangombwa bitarapfaga gukunda byo mu Rwanda kuba hari udafite izina rya Kristo ubundi ahubwo barasa abazungu ntibagufataga nk'uwigometse ahubwo nicyo nyine nanjye ntekereje kuko ndahigwa so batijwe Leon Pierre yabatijwe kuri Kristo umwami Leon Pierre aba Leon Pierre wa mugani nta wundi mwami ugeze ubatiza abazungu baratuzengereje bagombaga nyine kubitwinjizamo bagombaga kutwinjizamo ariko nyine ni cya kindi wanagarutseho uravuga uti iyo hataza kuza kubaho ikintu cyo gutinya Imana sibyo n'abanyarwanda mbere hari wenda abantu nk'aba Rutanga rw'amaboko kiri bihe byiza rw'amaboko ya mugana yari indi zina yagiye haryo niryo urumva nyine iyo bataza ngo baducengezemo ibyo byari kugorana ariko n'ubu hari ababyeyi nanjye natangiye kubona nabyo batangiye kujya bita abana babo ayo mazina atagira turitwa Bashimwa Yezu turabawe Imana hari ababyeyi baba rwose ubu ngubu ayo mazina y'amakristo bidahari cyangwa se batayakozwe hanyuma rero ngira ngo mu kanya umushyitsi araba ahageze turahita twanzika twinjira neza mu kiganiro ari nako amakuru akomeza kugenda tugeraho ko rwose imisigiti hirya no hino ubutumwa burimo bugenda butangwa bavuga bati abayisilamu aho muri bujye hose gusari kuri uyu munsi mukuru wanyu mugerageze kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 wa mugani wa kaburage nabonye gasirikira ntabwo COVID igira hihezwa kabisa ahantu hose iyo iri yiha karibu ahantu hose so rero reka dufata akanya gato twamamaze tugaruke mu mwanya tureba ukuntu umutumirwa wacu aba yahageze nyuma dukomeze ikiganiro Niki maze aremera ivaze sha hoya nanjye nuko ibaze yabagira ibintu bikikora ubu na MTN ushobora kwihindura umubare wanga wa momo iyo wibagiwe
ushobora kwihindurira umubare w'ibanga iyo wawibagiwe kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 9 akanyenyeri 3 urwego maze ukurikize amabwiriza everywhere you go. ikaze ku murongo 845 uburyo bworoshye bwo kubona amakuru ukeneye uhamagariye ubuntu kumva amakuru ya buri munsi kanda gatatu. Ntugacikwe n'amakuru ya Isango Star. Fata telefone yawe uhamagare ku 845 ku murongo wa MTN ukurikiza amabwiriza ubundi wumva amakuru yacu buri munsi. Kumva amakuru mugezweho na radio Isango Star kanda rimwe. Iyi service ni ubuntu. Ntiwite ku kuba nta internet cyangwa amafaranga yo guhamagara ufite muri telefone yawe. Isango Star, inyenyeri imurikira rubanda. Young ambitious girls, don't let them take advantage of you. Know your value. Umuco wacu, umuco wacu, umuco wacu yemwe, wibusiga icyasha, n'umurage mwiza twahawe, uharanira ubupfura, nawe n'ibyawe, nawe n'ibyawe. Bashiki bacu baje bakuyoboza, bakuru babo bagusabye umurimo, wabasabye ubwambure bwabo, ubafatirana mu bibazo byabo, nta n'isoni ugiraga wogatsindwa we, wakubona ugenda yahagira uri umuntu, uri umugome w'umutindi, ntukwiriye ijambo i Rwanda. Umuco wacu, umuco wacu, umuco wacu yemwe, wibusiga icyasha, n'umurage mwiza twahawe, uharanira ubupfura, nawe n'ibyawe, nawe n'ibyawe. Hello-hearted females tell the tales of shallow-minded men, how they came in the name of friends but end up using them, abusing them. It's hard to start accusing them when these men give jobs to them. Can I vent? Can I lament? This is torment. Young girls come to you for work, growth, and respect. In return for well-earned, no strings attached paychecks, but all you think about is sex, undermining the intellect, sending them inappropriate texts, making them settle for less, putting up with all your stress, afraid she might lose her desk. She's in the corner, scared that she can't protest. She came to work on her profession, how to turn into a sexual mess. She came to work on her profession, how to turn into a sexual mess. You're taking advantage of the situation, putting her in an awkward position just cause she's young and at your disposition. Shallow-minded men turning young girls into hollow-hearted females, growing up to tell unfortunate tales. Just cause we work for you doesn't make us for sale, doesn't make us for sale, doesn't make us for sale. Umuco wacu, umuco wacu, umuco wacu yemwe, wibusiga icyasha, n'umurage mwiza twahawe, uharanira ubupfura, nawe n'ibyawe.
twagarutse rero nk'uko bisanzwe birumvikana n'ikiganiro biravugwa twarimo twitegura umutumirwa wacu tugomba no kuba tubana nawe n'ubundi umaze kubagera muri studio za radio ndetse na televiziyo Isango Star ngira ngo Elia n'ubundi asanze ari byo twatangiye kwinjiramo tuganira nasanze hari byo twatangiye kuganiraho kuri komite olympique tuvuga tuti komite olympique n'urwego rukomeye burya muri siporo imikino ku isi n'urwego rukomeye cyane aho rwose buri mukinnyi wese aba yifuza kwitabira imikino ya Jeux Olympiques tuvuga tuti Jeux Olympiques usanga rwose hari abakinnyi bakwepa club bavuga tugiye muri national cyangwa tujye muri Jeux Olympiques n'urwego rero ruba rukomeye hano mu Rwanda ubusanzwe bafite icyicaro cyabo hariya kuri stade Mahoro niho bakorera hariya naho ministeri n'ubundi ya siporo ikorera tugize rero amahirwe yo kwakira umuyobozi wa komite olympique mu Rwanda Theo azi muri studio. Murakoze. Ni karibu. Ndishimye nanjye kuba hamwe namwe uyu munsi. Mumeze mute muri komite olympique? Tumeze neza, tumazemo iminsi twatowe kuwa gatandatu. Uyu munsi ni kuwa kane. Ntabwo twari twizuza n'icyumweru. Ariko kugeza ubu biragenda neza kuko twashoboye gukora ihererekanya bubasha na komite twasimbuye kandi yagenze neza. Twashoboye kumurikirwa ibikorwa byose birimo inzira zateguwe izikenewe gukomezwa cyangwa se n'izifite ibyagomba guhinduka. Barabitumurikiye twiteguye gutangira akazi turibwira ko bigenda neza kugeza ubu. Nibyo. Ariko buriya muri komite olympique harimo inzego zubatse gute? Guhera ku muyobozi dufasha twinjize muri iriya nzu. Hanyuma ndagusobanurira umuntu bumva komite olympique. Unitubwire komite olympique ni icyari cyo. Okay, reka tugerageze kubyoroshya. Ubundi mu gihugu haba harimo imikino myinshi. Buri mukino ukaba ufite organization yayo, imikorere yayo, ishyirahamwe ryayo. Nka federation nkuko tubona no kuvuga dufata umupira w'amaguru. Uba ufite uko wubatse, ufite ishyirahamwe ryawo, amategeko awugenga, shampiyona yayo, gahunda yabo, ubuyobozi bwayo. Basikete nuko, volley nuko, karate nuko, judo nuko. Komite olympique rero ikintu ikora ni nka umbrella irazihuza zose ikagerageza kureba ukuntu yashyira hamwe ibikorwa byayo mashyirahamwe y'imikino yose kugira ngo abihuze mu rwego rw'igihugu. Harimo objective no kuvuga bigamije kugira ngo igihugu kizashobore kwitabira imikino mpuzamahanga bita Jeux Olympiques. Nicyo komite olympique ikora na umbrella y'amafederasiyo y'amashyirahamwe ya siporo yose mu gihugu. Ni ukuvuga niho icyitwa federasiyo zose za siporo mu gihugu niho zihurira zose kuko burya nubwo ziba zikina amasiporo atandukanye ariko ziba zifite ibyo zihuriraho. Ziba zifite ibibazo bikeneye gukemurwa muri rusange nubwo buri yose bari specifique, ariko ziba zikeneye ubuvugizi n'ubureberere. So no kuvuga rero ngo komite olympique ihuza izo siporo zose, imiyoborere yayo. Iyo mvuga imiyoborere si ugutegeka, oya ni nko gushyira hamwe kugira ngo abantu barebere hamwe, bagira umugambi umwe buri myaka ine uko Jeux Olympiques, imikino olympique ibaye, igihugu gishobore kuyitabira
kiri hamwe nka unit imwe yitwa igihugu cyitwa u Rwanda. Rero inzego zubatse gute mu biro bya komite olympique? Inzego reka ngerageze kubishyira nko mu gifaransa cyangwa mu gifaransa, no kuvuga structure zo kuyobora komite olympique. Ubundi harimo components ebyiri, no kuvuga harimo ibice bibiri. Hariho ubuyobozi bwa komite olympique butorwa, ubwo butorwa n'abanyamuryango, ni ukuvuga abayobozi b'ayo mashyirahamwe. Hari n'indi composante nakwita icyo twakwita permanent staff, ni ukuvuga ibiro bikora buri munsi akazi ka komite olympique. Ibiro bihoraho bigira umuntu biyobora n'abakozi bahoraho babaho ngaho, ibintu byose mubona byanditse ibivugwa niba babiteguye, ariko guidance baba bayihawe n'icyo twita biro executive, ni ukuvuga biro nyobozi nitorwa ejo bundi kwa gatandatu niyo yatowe. Iyo rero iyo biro igizwe na perezida, ikagirwa n'aba visi perezida babiri, harimo umwe ushinzwe administration n'amakomisiyo, hakaba n'undi mu visi perezida ushinzwe abaterete specifically, hakaba na secrétaire général. Secrétaire général ni umuntu instrumento, ni umuntu umenya ubuzima bwa komite olympique umunsi ku wundi. Hakaba n'ucunga umutungo uwo twita trésorier général. Tukagira n'aba advisors, abajyanama ba perezida na komite yose, nabo baba ari babiri. Hanyuma tukagira hari za organe nyinshi, tukagira akanama gakemura impaka, kuko muri organization buri gihe burya hashobora kuzamo impaka. Ugomba kugerera akanama gakemura impaka iyo biramutse bibaye, ni n'itegeko rya RGB. Hakaba n'urundi rwego rwa audit, ni ukuvuga urwego rucunga uko ibintu bikorwa, byaba imari byaba imiyoborere, kugira ngo bitazategereza ya audit za nyuma y'umwaka cyangwa imyaka 3 ngo basange ibintu byaraburiye irengero. Nizo nzego dufite muri komite olympique, zikaba mu magambo make arizo ziha guidance ibiro bya buri munsi bitegekwa n'uwo twita directeur executive, ufite abakozi akoresha bakora buri kintu ku munsi, daily running icyo twakwita daily running ya komite executive. Hejuru yaho rero y'izo structure zindi mvuze, habaho noneho inama rusange, navuga ko ari nka board yacu. Urebye ni iduha umurongo, kuko niyo idutora, ni idushyiraho, ni idushimiye twakoze neza, ni nayo ituvanaho iyo twakoze nabi. So numva mu magambo make ari uko nabisobanura. SG nawe aratorwa cyangwa bari umukozi? Secrétaire général aratorwa. Batorwa bose, batorwa n'abanyamuryango. Hanyuma rero nyuma yo gutorwa komite yatowe, iminsi igihe cyumweru kigiye gushira nyine ntikiruzura, ko wenda tuninjire mu migabo n'imigambi, noneho n'iki kiza kujya mbere muri komite yanyu, hashyizwe iki imbere, gahunda zijya mbere n'izi? Nibwira ko bino ni ukubyoroshya. Hari ukuntu nshobora kubivuga mu buryo buri complicated, urumva gukora essay rwose pepa y'ibyo bintu, ariko ni ukugerageza kubivuga ku buryo bworoshye, nta n'ikintu cyo guhimba kirimo. Urumva kubera ko ni ibintu bisanzwe bizwi. Ubundi komite olympique ikintu cya mbere ishinzwe ni guteza imbere icyo twita olympic values. Olympic values sinzi uko mbivuga mu kinyarwanda, ni nk'indangagaciro z'imikino olympique. Ubundi ni 3 bavuga ko ari excellence,
gerageza kubivuga mu kinyarwanda ubundi kereka gerageza kubivuga mu kinyarwanda ni ukuvuga dusabwa kwigisha ko abantu banyuze muri siporo bashobora gutera imbere bagasabana bakanubahana excellence friendship na respect ibyo bigakorerwa mu mikino ubundi iyo mwakinnye burya y'umukino urangira ngo murabizi mwese abantu bari hafi ya twese no mu mashuri n'utari umusiporutifu wa buri munsi ariko yigeze gukina uzi neza ko mu mukino iyo murangiye gukina muri rusange muba mwishimye icyo kintu nicyo kintu cya mbere ni ugukora promotion y'izo olympic values mbere ya byose niyo nshingano ya mbere ya komite olympique ariko nanone bikaba bifite objectif y'uko ari ugutegura amashyirahamwe y'imikino kugira ngo nyuma y'imyaka 4 nihaba imikino olympique igihugu kizashobore kwitabira iyo rero tuvuga iyo umbajije nk'imigabo n'imigambi iyo niyo base ya byose niho byose bihera hanyuma iyo uvuye aho ngaho ikiba gisigaye nibyo navuga ni ibintu byoroshye kubera ko ntabyo umuntu aba ahimbye ni ibintu biba byanditse biba byarateguwe ku rwego mpuzamahanga ariko difference no kuvuga ngo aho bitandukaniye byose ni ukuvuga ngo mbese twebwe tubikora gute cyangwa dushaka kubikora gute nk'abanyarwanda no kuri nivo ya siporo yacu so ubwo rero niho za poroshe ziba zitandukaniye ariko akenshi nabyo ntago nabyo ari ibintu biba umuntu yakomplikatinga cyane ikintu cyangombwa ni ukubyumva kumva ngo wabikora gute so kugira ngo rero tuzagere kuri icyo kintu cyo kwitabira imikino olympique hari izaba ejo bundi ubwo nyinjiyemo nkomerezaho abatubanjirije bari babigeze ariko twebwe imibonere yacu bari imibonere y'igihe kirekire ni ukuvuga ngo ibintu byose birategurwa umugambi dufite rero ni ugutegura kuzitabira iyo mikino ariko ari ibintu twateguye atari ibintu ni ukuvuga kumva uko bikorwa kuvuga ngo mwaterete mutegura gute kugira ngo azashobore kujya mu ruhando rw'ibindi bihugu nawe ahangane atsinde umugambi dufite rero ni ugutegura nyine abakinnyi b'abanyarwanda nanone ikintu cyangombwa ni ukumva ngo mbese haba hakenewe iki bikorwa gute bikorwa nande uburyo bwo kubikora buva he iyo nicyo twiyemeje muri komite executive yagiyeho kugira ngo tuzashobore kukigeraho intambwe ya mbere akaba ari uguhera ku bintu nakwita fundamentals ibintu byo guheraho ibintu by'intango ikintu cya mbere kikaba ari nko kuyobora neza imiyoborere myiza iyo mvuze imiyoborere myiza ntabwo mba nifuza ko wenda byakumvikana wenda ko wenda yari iriho wenda itari inoze cyane ni ukuvuga ngo twifuza komite olympique amashyirahamwe ya siporo yibonamo neza na komite olympique ikayibonamo kubera ko akenshi iyo abantu bahuriye mu kintu ni ngombwa ko umuyobozi wabo agerageza ngo buri wese muri bo agerageza yumva ibyo murimo n'uburyo mushaka kubikora n'uruhare abifitemo n'icyo mwafashanya
ni ukuvuga rero ngo icyo ni cyo kintu cya mbere dushaka kubanza guheraho kubera ko ndi umuntu umaze muri siporo igihe kirekire nk'umuyobozi wa siporo n'umukinnyi n'umwaterete hari igihe rimwe na rimwe ibyo ngibyo wenda usanga cyangwa wasangaga abantu batabifite. Dushaka rero kugira komite olympique yegereye abanyamuryango bayo yego nabo bakayegera. Twibwira ko bishoboka kubera experience dufite twavanye mu mashyirahamwe ya siporo tubamo, amwe namwe twashoboye gutuma abanyamuryango bacu buri gihe ku buryo buhoraho tuvugana ibibazo ibihari tukabikemura, ibidashobotse kandi nabyo tukamenya impamvu bitunaniye kubikemura. So ni ukuvuga ngo intambwe ya mbere ni icyo ngicyo cyo kugerageza kwestablishinga ikintu bakunda kubyita ngo ni good governance, ariko good governance ni ikintu kiri broad, ni kinini cyane kubera ko good governance birimo n'uburyo mukora ibintu, ibyanditse n'ibitanditse. Ariko intambwe ya mbere ni ukugira ngo amashyirahamwe yacu twibonemo, natwe tuyibonemo, twumve ibyo turimo gukora kandi tubisangire buri gihe. Amateka yawe muri siporo ni ayahe? Ubundi jyewe nturuka muri federasiyo ya karate, genda umukarateka. Mbimazemo igihe, nabitangiye nkiri umwana mfite imyaka 18. Ikiza cy'iyo siporo yacu ni ukuyikomeza ni ukungana ubukikina. Akenshi hari abantu bijya bitangaza ngo badusuye bakavuga ngo niyo siporo ya mbere basanze abayobozi bakinana n'abo bayobora. Turakinana rero, ndi umukarateka, mbimazemo igihe, maze imyaka 12 cyangwa 13 bitewe n'aho hereye kubera nyobora federasiyo ya karate. Ntabwo sinshaka kuvanga ngo nyimbo bya karate uyu munsi ndi hano nka perezida wa komite olympique. Biba ari kugira ngo abadukurikiye bumve koko na siporo siporo ndayizi, maze guhera mu 2008 nagiye mu buyobozi bwa federasiyo ya karate. Twagerageje kuyitunganya kubera ko burya karate irihariye. Karate ntabwo ari siporo gusa, ni n'ishuri. Ni ukuvuga ngo jyewe nk'iyo mfite umwana utangiye karate bintwara nibura imyaka 5 cyangwa 6 kugira ngo mugire ceinture noire. Ni ukuvuga ngo ni nk'ishuri, ugomba kumushakira umwarimu ubizi nawe kandi nawe akagira umurongo wo kwiga ibyo bamwigisha kandi akabyiga neza. Rimwe na rimwe dukunda abantu ntabwo bakunda kubyumva gusa. So nabwo rero nagiyemo icyo kintu kiba ari ikintu gikomeye. Ubwo nanone gakunze kuvuga ngo reka sinshaka kuza kuri karate ko ntabwo nka perezida wa federasiyo ya karate, ariko icyo nasobanura ni uko hariho za fundamentals ziba zigomba kujya en place. Hari ibintu biba bigomba kuboneka kugira ngo siporo ya karate ishobore gutera imbere. Ikintu cya mbere ni imyumvire yayo, kumva ko dukunda kuvuga ntabwo ari ubushinge bagutera ngo uyimenye. Hanyuma dusubiye muri komite olympique mu kanya turaza no kureba uburyo mwiteguye imikino ya Jeux Olympique. Ariko amafaranga mukoresha muri komite olympique aturuka he? Komite olympique amafaranga ikoresha aturuka mu byo bita solidarite olympique. Amashyirahamwe ya siporo hirya no hino ku isi ahurira muri komite olympique internationale, agenda hari sapoti aha amakomite olympique yo mu bihugu runaka muri porogaramu yitwa mu cyo bita solidarite olympique. Igice kinini cy'amafaranga komite olympique naho ngaho gituruka, ayandi aturuka muri kotizasiyo z'abanyamuryango, nubwo hari bamwe baba badakotiza, ariko iyo niyo source ya funding
y'amafaranga akoreshwa na komite olympique na minisiteri ya siporo nayo ijya idufasha ariko rogoro ni ukuvuga ikinini muri iyo budget gituruka aho ngaho habira kuko mvuze urebye nka 80% ari solidarite olympique 20% wenda bikaba cotisation z'abanyamuryango cyangwa 15 ayandi 5 agaturuka cyangwa biterwa n'umwaka uko ugenda umera akaba aturuka muri minisiteri ya siporo nayo ijya idufasha ubwo aho mpese nibaza n'imibi koranira hagati yanyu wenda na leta y'u Rwanda se wa mugani ubundi komite olympique y'ubwayirebererwa n'abandi ni bande bayireberera ku buryo twavuga tuti nayo ifite abayibazwa mu ruhe rusanzwe ntabwo ikibazo nyumva neza ni ukuvuga ngo ni bande bashobora kuba barebereye komite olympique kuko niba tuvuga ko iyo solidarite cyangwa irigenga ku buryo bakora ibyabo 100% cyangwa ku rwego rwa leta hari aho batanga raporo iyo ni topic iri sensitive icyo nagira ngo nsobanure cya mbere ntago komite olympique ari department ya minisiteri ya siporo ariko si ukuvuga ko ntabyo ikorana cyangwa nta accountability yaba ifite kuri minisiteri ya siporo uko ubundi theoretically speaking en theory komite olympique navuga en principe irigenga no kuvuga ifite umuryango wayo ukurikiza n'ugomba kuba yagira ibyo ayisuzumaho cyangwa ikorera audit ubundi ni yaba ari komite olympique internationale yego ariko ibyo dukora byose nka komite olympique yaba y'u Rwanda cyangwa no mu bindi bihugu biba bijyana n'umurongo mugari wa siporo igihugu cyashyizeho ntabwo rero ushobora kwamvizaja gutekereza komite olympique utayirebera hamwe na minisiteri ya siporo ni institution zikorana umunsi ku wundi kugira ngo zishobore guteza imbere siporo y'igihugu kubera ko umurongo utangwa na leta hanyuma amashyirahamwe akawushyira mu bikorwa anyuze muri komite olympique kugira ngo rero ntange igisubizo wenda cyoroshye na minisiteri ya siporo na komite olympique ni institution zikorana mu guteza siporo y'igihugu imbere zibicishije muri za federasiyo birumvikana cyane kugira ngo mukanya wakoze ko tuzaza kwinjira muri iyi mikino ya Jeux Olympiques yego gusa mbere yuko tuyinjiramo nari ndimo ndeba zimwe mu nshingano za komite olympique mu Rwanda nk'ingingo mbona ya kane ya gatatu harimo gushyigikira iterambere ry'imikorere iri ku rwego rwo hejuru muri siporo ndetse na siporo kuri bose ibi mubikora mute ni ukugenda mukigerera neza ku murenge cyangwa se mu bice bitandukanye by'igihugu bikorwa gute ibi ngibi sinzi ko najya muri detaye hano ngo bikunde kubera ko ni ibintu complexe dufite icyo twita strategic plan strategique y'ibyo dushaka gukora mu gihe kingana iki kandi gute yego ideally siporo igomba gukorwa mu gihugu cyose nicyo kintu cya mbere yaba minisiteri ya siporo yaba na komite olympique n'amashyirahamwe ya siporo aba agamije ariko ni ngombwa kumva uko bikorwa kuko byose ntiwabikorera rimwe ugomba kugira aho uhera ku buryo byose ubijyanisha twebwe rero mu byo twaganiriye biri muri plan strategique muri iyi komite nyoboye yagiyeho dushaka at the same time ni ukuvuga kugerageza kureba ukuntu wabijyanisha ariko dushaka cyane kwibanda ku mashuri kuko mu mashuri niho usanga urubyiruko ruri hamwe ruba ruri ku ngengabihe imwe ushobora
no kubonera icyo twita structure zo kwitoza infrastructure bakoreramo ushobora kubashyira imbere ushobora kubaha ngo bakoreshe so twibwira rero ko dushoboye kureba neza uko twakoresha structure za siporo ziri mu bigo by'amashuri si henshi biri ariko aho biri kureba ukuntu twafatanya na Minisiteri ya Siporo n'amashyirahamwe ya siporo kugira ngo aho biri tugerageze kubyexploita aho byaba wenda bitakiri kuri nivo yo gukoresha turebe ukuntu twabisana byashoboka tukareba n'ahandi twazanamo ibindi bishya tunyuze no kuvuga mu bigo by'amashuri ndetse no muri za universite hanyuma aho bishoboka naho hirya no hino mu gihugu muri za district hari ahantu hamwe hari ibikorwa ntabwo ibikorwa bya siporo ari byinshi cyane mu Rwanda ariko dushoboye deja kudevelopa ibyo dufite cyangwa gusana ibyangiritse twibwira ko dushobora kubiheraho tugashakisha hanyuma ikiba gisigaye no gushakisha abatoza nanone bo gutora bo gutoza abo bakinnyi n'inzira ndende ntabwo ari ibintu raro ukoze ntabwo ari ibintu birangira mu mezi 3 mu mezi 6 n'inzira ndende ubundi bigomba gusohoka dufite strategic plan rero ndende twayikoze hashize n'igihe ariko buri gihe tugenda tuyameriyora tuyadabutinga niyo tuzakomeza gukurikiza twibwira ko twumva neza uko ikoze igisigaye bari ugushaka uburyo bwayo dufata akaruhuko twamumaze umuterankunga mukuru wa MTN Rwanda tubibutsa ko turi kumwe na perezida wa komite olympique mu Rwanda ni Uwayo Theogene cyangwa se Theo nkuko bakunze kumwita cyane niwe turi kumwe mu kanya rero nyuma yo kwamamaza turagaruka tuganira nawe n'ubundi ku cyerekezo cya komite olympique imirimo bahugiyemo muri iyi minsi ibyo bateganya byihutirwa gukora ni ibihe turaza kugaruka rwose tubyinjiramo cyane kandi namwe dukurikiye muraza gutanga ibitekerezo byanyu haba mu kutwandikira mu butumwa bugufi cyangwa se guhamagara turaza kubaha imirongo ya telefone tukigaruka muraza kugenda namwe muhamagara muri icyo gihe cyose turube tugarutse hanyuma rero reka twanze twamariza umufatanyabikorwa w'ikiganiro MTN tugaruka mukanya Niki mazareme ivaze sha Oya nanjye nuko ibaze yabagira ibintu bikikora ubu na MTN ushobora kwihindura umubare wanga wa momo iyo wawibagiwe ushobora kwihindurira umubare w'ibanga iyo wawibagiwe kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 9 akanyenyeri 3 urwego maze ukurikiza amabwiriza everywhere you go. ikaze ku murongo 845 uburyo bworoshye bwo kubona amakuru ukeneye uhamagariye ubuntu kumva amakuru ya buri munsi kanda gatatu ntugacikwe n'amakuru ya Isango Star fata telefone yawe uhamagare ku 845 ku murongo wa MTN ukurikiza amabwiriza ubundi wumva amakuru yacu buri munsi kumva amakuru mugezweho na radio Isango Star kanda rimwe iyi service ni ubuntu ntiwite ku kuba nta interineti cyangwa amafaranga yo guhamagara ufite muri telefone yawe Isango Star inyenyeri imurikira rubanda turacyari mu kiganiro biravugwa cy'uyu munsi aho turimo turagenda turebera hamwe rero kuri gahunda nyuma y'itorwa rya komite olympique mu Rwanda mu by'ukuri gahunda cyangwa se imigabo n'imigambi yiza kubikomeza ni iyihe kugira ngo heriya turacyari kumwe n'umutumirwa wacu Uwayo Theo tukiri kumwe mu kiganiro
mbona n'ubutumwa bwatangiye kuza hari mugenzi wacu dukorana hano yitwa Romario akora mu shami rya siporo gakwa Felix Romario ati mumbarize iki kibazo ati mutubarize icyo perezida wa komite olympique ateganya gukora kugira ngo muri siporo zose habeho iterambere. Ati hari amafederasiyo akora neza gahunda y'iterambere ariko hakabaho andi yasigaye inyuma. Ati rero mufite gahunda iteye ite mu gukemura iki kibazo. Muri make no kugira ngo federasiyo zose zigendane zizamukire rimwe mu iterambere hatagize udindira. Murateganya mufite gahunda cyo kugira ngo ibintu bizagerweho. kunze kutubaza icyo waheraho amafederasiyo ntabwo angana ntabwo ntanganya history ntanganya n'ubushobozi. ubwo rero buri federasiyo yose ni nk'abana bo mu rugo buri wese umufata kuri pesi ye ukagerageza kumuteza imbere ukurikije ubushobozi afite n'ubwo umubonamo. Uburyo tubyumva nuko amafederasiyo asanzwe akora neza tuzagerageza kuyashyigikira kugira ngo agume kuri uwo murongo, ariko nanone amafederasiyo afite ingufu nkeya tugerageze kureba ukuntu twatuma nayo ashobora gukora n'ibintu bimwe bisa n'ibikomeye kubera ko birimo guturuka ahantu kuri nivi biri hasi cyane. Hari nk'amafederasiyo aba ariho ku izina gusa. Ni ukuvuga rero nk'iyo federasiyo kugira ngo yisabe gukora irushanwa cyangwa kujya muri komite olympique ni ibintu biba bikomeye cyane. Ubwo rero kimwe mu buryo twumva tuzaheraho ni ukwinjira muri buri federasiyo tumeze kugira ngo twumve ngo mbese irihe imeze gute. Hari zitagira n'aho zikorera, hari zitagira ubuzima gatozi butangwa na leta, zidafite abakozi. ni ukuvuga ni ikintu kiba kiriho mu izina gusa. ubwo rero ni ukuvuga dushaka kuzakora nk'ikintu cyo gukora assessment, gusura ayo mafederasiyo kugira ngo turebe icyo twakwita viability yayo. icyo ni cyo cya mbere ku mafederasiyo uwabazaga tese kugira ngo amafederasiyo yose akore. ikintu cya mbere ni ukugerageza kwetaburisa refondamento, kwestaburishinga fundamentals. ibyo maze kuvuga ni fundamentals. nk'utabifite aba ari ikibazo. niho ni ntabwo ni ibintu biri extremely complicated, ni ikibazo cyo kubishyira mu bikorwa. ni nkaho ushobora ntabwo ushobora kuvuga ngo kugira ngo umwana wawe azabe dogiteri azavura abantu ugomba dabura kumushyira mu ishuri. aho niho ugomba guhera. ntushobora kumushyira mu ishuri nawe udashobora kumurihira amashuri. iyo utayafite ushaka abaterankunga. ni ukuvuga rero amafederasiyo kuvuga hari amafederasiyo atari cyangwa amwe akora ayandi adakora. ayadakora tugomba kumenya impamvu. ese aranabishoboye ubundi akwiye kubaho. ntawe nshaka gutera nk'ubwoba wenda mvuge ngo hari ayo nje gufunga, ariko ni ukuvuga tugomba kwicarana tukavuga tutari ko se ibyo turimo turabizi. gisigara amafederasiyo yari realiste. wenda ntayo nshaka kuvuga nomema kuvuga mu magambo, ariko hari n'amafederasiyo aba ahari atanafite n'ibyangombwa de base umuntu akoresha kugira ngo iyo siporo ishobore gukinwa. ibyo byose ni ibintu abantu bagomba kureba bakareba koko ashoboye kubaho nayahe, hanyuma tukabikora muri uwo murongo. ariko tumaze kumva n'iki kitagenda mbere ya byose, ese mu bitagenda twakemura iki. nibwira ko rero baza ya mbere, ikintu cya mbere ni ugushyiraho
icyo nakwita existence legale, ni ukuvuga ngo federasiyo igomba kubaho imbere y'amategeko, ikagira n'ubuvugizi, ikaba simbizi iyo abantu bakinnye hakaba accident n'indi uri responsable. Iyo mudafite ubuzima gatozi ni ukuvuga ngo nyine abantu barirwariza baragenda, ushobora no gufatira abakinnyi assurance. So no, ibyo bintu rero hari amafederasiyo ameze gutyo, navuga amafederasiyo ari mu cyuka. Ubwo rero nk'ayo ngayo kuyabaza resultat, kuvuga ngo ntakora nyine koko ntabwo abakora. So ni ukureba rero ari viable yiba nk'abanyarwanda tubonamo potential, aho tubona potential tukazagerageza kubafasha kugira ngo ibyo bintu de base babigereho, hanyuma noneho tugereze gushaka abarimu naho bitoreza. Hanyuma ariko amemuta dukomeza gufasha, arimo gukora ari ku murongo mwiza, tukagerageza kuyashyigikira kugira ngo akomeze cyangwa atere imbere kurusha uko yakoraga. Sinzi ikibazo cye ngisobanura. Hanyuma ku bigendanye rero n'imitegurire hazaza, ngira ngo hari imikino ya Jeux Olympiques iri imbere, bari muri gahunda wenda mwatangiye guteguraho, ibyo bihagaze gute mu by'ukuri? Turitegura, ntabwo gutegura abakinnyi ntabwo njya muri details zo kuvuga ngo muri buri federasiyo harimo abakinnyi bangahe, bageze hehe, bafite amashansi angana gute. Ikiri cyo ni uko dushaka kuzipresenta muri komite olympique, muri siporo, muri athletics, muri cycling, muri beach volleyball. Niho dushaka kwarinya reka ndeka nta yindi no muri swimming. Niho twibwira ko dufite chance zo kuba twahangana, ariko ni ibintu tuba dufite amikoro make nk'abanyarwanda, ariko ikintu cyangombwa objectif ya mbere iba ari uguparticipa, tukaba tuzashyira abakinnyi rero muri iyo mikino mvuze. Ntago najya guspekura mvuga ngo tuzatwara imidari ngahe tugire gute, kuko icya mbere ni ukubanza kugerageza gukora qualification ku rwego regional hano uturere duturukamo. Ukaba ushobora kuba noneho washobora kwipresenta mu rwego mpuzamahanga. Turacyari kure, ariko uyu mwaka izi Jeux Olympiques objectif yacu ni deja ni byiza ko dufite abakinnyi tuzarinyamo, ariko nkatwe dutangiye manda ubu ngubu objectif yacu ni imyaka 4 iri imbere cyangwa se 8 iri imbere, kuko atlete ntabwo ari hazard. Tukibwira rero kugira ngo mbisamarizinge, dufite objectif yo kwitabira imikino olympique izatangira mu kwa 7 Tokyo, tujyanyemo ayo masiporo mvuze. Hanyuma ku gihe kirekire tukazareba Jeux Olympiques zizakurikira, yiba dushobora guhera ubu ngubu gushyira mu bikorwa imyiteguro yo kugira ngo tuzashobore kureba ukuntu twazana imidari, ariko hagati aho ngaho tuzagomba nanone gutegura kwitabira amarushanwa regionale, kubera ko niyo duhesha intambwe yo kuzajya kuri mpuzamahanga. Ayo marushanwa yose n'ubundi nayo mwamaze kuba mwitegura, ayo ngayo regional azabasha kujya muri Jeux Olympiques cyangwa nabyo biracyari mu gutegura? Nk'uko nababwiye twatoye kuwa 6. Ni ukuvuga ngo ubundi etat d'avancement yo kwitegura nacyo ituruka muri federasiyo runaka. Ni ukuvuga ngo federasiyo ya volleyball niba irimo gutegura abakinnyi bayo, ya cycling ikaba irimo gutegura abakinnyi bayo, beach volleyball ikaba iri gutegura abakinnyi bayo. Buri yose rero ni ibintu buri federasiyo ikora individuellement, ariko ibyo kwitegurira kugira ngo bazajyeyo hakenerwa ibiki, nibandikishwa nande, bagenda ryari, ibyo nibyo tugiramo uruhare. Ariko ubundi abatekinisiye baba ari federasiyo, rimwe na rimwe nacyo ni ikintu kijya kitumvikana. Buri federasiyo nitegura abakinnyi,
ku giti cyayo abakoci nibo baba babizi nibo bazi umukinnyi w'umuhanga ufite izo bita za minima mbese kugira ngo ni ibintu complexe kubisobanura rimwe na rimwe mu magambo make ntabwo biba byoroshye ibisabwa nyine kugira ngo umukinnyi abashe kwitabira ntabwo ushobora kwikubita uvuge ngo urikubise mu gihe Tokiyo ngo ugiye gukina ni ukuvuga hari bavuga bati wenda umuntu kandi dufate nk'umukino wo kwirukanka utirukanka iyi distance ingana gutya runaka mu gihe runaka uwo nguwo ntazamo ntajyayo ibyo bintu rero turacyari kure ariko turagerageza twibwira ko nitubiha igihe tukabiha uburyo tuzabigeraho igihe ntigishobora kuba ari gitoya igihe mufite njyewe uko mbona hano objectif yanjye ntabwo mbizi imidari ejo bundi mu kwa karindwi ninaboneka izaba yarakoze ni ibintu bizaba byarateguwe na komite yatubanjirije tuzakomeza umurongo yari yarabikozemo sinibwira ko muri aya mezi abiri asigaye nta miracle nta gitangaza tuzabizanamo icyo tuzashobora gukora gusa ni ugushyigikira no gukomeza ibyo bateguye kugira ngo aho bashakaga kugera twizere ko bahagera ariko message natanga muri iki kiganiro turimo gukorana no kusikisa ntago ari hazari bari abantu mubona bazana imidari muri siporo iyo ari yo yose ni abantu bamaze imyaka myinshi irenga 10-15 bitegura bategura izo structure bazishyira en place akenshi igikunda tunanira mu bihugu biri mu nzira z'amajyambere ni ugutangira ubu ngubu tuvuga turaviza ko tuzagera kuri resulta wenda nyuma y'imyaka 5 cyangwa 6 cyangwa 10 ntabwo ari ibintu uboneraho ejo nicyo kintu cya mbere niyo message dushaka no kujyana muri federation ko success irategurwa intsinzi irategurwa ntago yizana niyo ikuguyeho igucika vuba niyo mpamvu rero nicyo nigeze kuvuga mbere igikomeye ni ukuvuga ngo tubitegura gute tubitegurira he tubiteguranya ubuhe buryo ntabwo rero nashobora kugira amakomantere nkoraho ku mashansi twaba dufite ubu ngubu cyangwa twaba tudafite ku mikino izaba mu kwezi kwa karindwi objectif mfite no kuvuga ngo nyuma y'imyaka 4 ese ibyo tuzaba twarakoze mu kwa karindwi tuzaba dushoboye kubikuba inshuro zingahe cyangwa se icyo tuzaba twarabuze Tokiyo aho imikino yindi izabera twakora iki ngo tuzakigereho no kuvuga twebwe turi komite ya long term muri make niba numvise neza muri iyi mikino muzitabira Jeux Olympiques niyo mwatsindwa ntacyo bitwaye ntimuzigayo ntabwo ari ukuvuga ngo no gutsindwa ntacyo bitwaye ntabwo ikitujyanye so gutsindwa to begin with ni ukuvuga ngo nivo ya preparation tujyanye tuzagerageza kwibyaza umusaruro wose ushoboka icyo nicyo kintu kigomba kumvikana agendeye ku myiteguro mujyanye tugendeye ku myiteguro tugezeho ubu ngubu tuzaba tugezeho n'icyo gihe imezite ni mibi ni myiza ko numva nta cyizere mu mwifite ntabwo ari ukubura icyizere ntabwo ngira ngo wenda ntumvikana ku buryo butari bwo suko ntafite icyizere cyo kuvuga ngo hari aho dushobora gutsinda cyangwa udashobora gutsinda iyo urugamba rutari rwatangira ntushobora guspekera ngo uvuge ngo niwo uzatsinda cyangwa niwo uzatsindwa icyangombwa ni ukugira ubushake no kwibwira ko witeguye bihagije kugira ngo ushobore kurwana urwo rugamba so ubundi rero traditionnellement muri bihugu byacu dukunze kugira icyo twita competitive advantage nko mu mikino yo kwiruka za distance ndende ni ahantu tuba dufite amashanse amagare yacu nayo hari ibikorwa bimwe yagiye ashobora gukora so no kuvuga nayo yaduha icyizere
na beach volleyball twigeze kugereza resultat ni ukuvuga ngo twebwe nk'igihugu abo ngabo nibo the best twibwira dufite dushobora kwarinya muri iki gihe ariko ntabwo ndi umuntu ushobora kukubwira ngo tuzaba aba mbere cyangwa aba kabiri cyangwa aba gatatu niva y'abo duhanganye ntabwo nyizi ntabwo nshobora kubispekiraho ariko once again objectif ya mbere ni uguparticipa kuko hari ibihugu byinshi bidashobora no kugira bitajya bishobora no kugira abantu byohereza hanyuma birumvikana muri iki kiganiro niba hari wifuza kuza kujyana n'ikibazo yabaza mu by'ukuri badufashe kuri telefone berite hanyuma wa telefone 0785 83 42 ariko no mu bindi bibazo biri kugenda biza ku butumwa haruvuze ngo abantu benshi ngo bakurikira kariyeri zabo kuko babikunda yewe ngo bashobora no kuba babikorera ubuntu abandi nabo bagakurikira umwuga runaka nk'akazi gusa kabaha amafaranga ukabone nubwo waba utabikunze ngo mwebwe rero muhagaze hebwa ni ku ruhande rwanyu ngo ukurikije experience mwebwe ubwanyu mufite n'amateka mwubatse mu byo mukora mwabashije kubigeraho kuko mwabikundaga cyangwa nuko mu byari birimo amafaranga hanyuma ubwo nguza no kubwira abakiri bato nyine bakomeje bari mu mashuri atandukanye ngo bakwiye kuba bakurikira iki muri ibyo ngibyo passion cyangwa akazi kabaha amafaranga cyangwa se izo sport z'amafaranga icyo wenda navuga agiye kubindeba ino siporo ngirimo kubera ko nyikunda yaba siporo ya karate mbere umuyobozi yaba na komite olympique ibyo dukora ni benevora dukorera ntiduhembwa ntabwo tubihemberwa tubijyamo kuko tubikunda bamwe nkangiye ku giti cyanjye n'abo tuzanye muri iyi komite nta nyungu tubishakamo nta maronko tubishakamo dufite ibindi bidutunze kandi bihagije twibwira ko rero tubizanamo ubushake na pashoni kuko tubikunda akenshi bijya binatuvuna rwose kubera ko tubishyiramo n'ibintu byacu byinshi rimwe na rimwe kugira ngo bishobore gutera imbere so sinibwira ko buno buyobozi bwa siporo muri rusange mu gihugu ubugiyemo ari amaronko ushakamo ntabwo wabiteza imbere ntabwo wabishobora wabijyamo ukabeshya abantu ariko bikazakunanira twibwira ko ikintu cya mbere rero bigomba kujyamo abantu babishoboye kandi bashaka kubiyobora kandi batabishakamo inyungu zabo ku giti cyabo bashaka inyungu z'abakinnyi n'iza siporo mu gihugu telefone sinzi niba hari umuntu Christian mwadufasha mukatwangira volume na berite haba hari umuntu bakamuduha noneho tukabasha kumwitaba muri iyi minota isigaye turimo turaganira ku mikorere ya komite olympique intego bafite nka komite nshya intego bafite muri iki gihe na cyane ko baje bahurirana n'irushanwa rikomeye cyane rya Jeux Olympiques urebye riba ari naryo ahanini baba bagomba bahanze amaso cyane kuko ibihugu bititabira iriya mikino usanga bisigara bigayitse byonyine no kutitabira warabuze za minima bavugaga zo kujyayo ubu ugayitse cyane utajyayo kuba rero u Rwanda ruzitabira iyi mikino ni ikintu cyiza cyane turimo tuganira kuri politike ya komite olympique yagutse imikorere yabo ni iyihe hari ikintu cyiza mwigeze gukomozaho nifuza ko tukinjiramo gatoya cyo kuba muteganya kuzakorana n'ibigo by'amashuri kugira ngo mufashe mutegure b'abana bo hasi mubakundishe siporo hakiri kare ibi bizakorwa gute mu buryo buri politike muzabikora mute nanone nk'uko natangiye mbabwira twakoze handover no kuvuga ngo ihereranyabutegetsi ejo ihereranyabuyobozi kuwa kabiri ni ukuvuga ko ibyo nimo kubasubiza ubu ngubu ni gahunda dufite ariko gahunda hari igihe ugera kuri tere
igahinduka bitewe na realite uhasanze. Mu mafederasiyo agize komite olympique harimo iyo twita federasiyo du sport scolaire, niyo iba yumva tekinikoma siporo mu bigo by'amashuri ikora ite, itezwa imbere gute, igeze hehe. Ikintu tuzaheraho cya mbere, twifuza guheraho cya mbere, ni uguhura na siporo scolaire kugira ngo twumve, tugire topo yayo, tumenye imeze gute uyu munsi. Hanyuma tujye inama ku byo mu bikorwa neza uburyo twabikomeza, ibyaba bifite faiblesse nanone uburyo dushobora kubyameliora. Ariko nibwira ko structure yo kubikoreramo niyo ngiyo yitwa sport scolaire, kuko niyo yorganiza imikinire n'amarushanwa mu bigo by'amashuri. Ntabwo ari yonyine, ariko nk'uko nabivuze tuzagerageza no kwaporosha za universite, kubera ko amashuri ya universite mu Rwanda ni menshi, hari ibigo byinshi cyane nabyo bifite opportunité ushobora guheramo kugira ngo develope siporo, kandi ni ibintu bijyana, kubera ko ibyo warakoze mu mashuri ya segonderi nibyo bigenda bihereza amashuri ya universite. Abo ngabo muri segonderi nibo mu myaka ingahe usanga muri za universite. Ni ukuvuga rero tuzagerageza gukora muri structure za sport scolaire na sport universitaire. Nicyo gitekerezo dufite. Uko tuzabikora kuri tere ubwo bizagaragara nitumara kubigeramo. Turimo turagana ku musozo, ngira ngo n'iminota yacu iragera, ariko hashobora kuba ubutumwa mufite bwihariye mu by'ukuntu mushobora kugenera abanyarwanda abasportifu muri rusange, yaba ari ku migabo n'imigambi yanyu iri imbere, no kuba bazakomeza gukurikirana amakuru ya komite olympique muri rusange. Ubutumwa bwanyu kuri uyu munsi burabuze? Ubutumwa natanga ni uko resultat ya siporo, ni ukuvuga intsinzi ya siporo ntabwo ari hazari, irategurwa. Udategura ntashobora kwespera na rimwe kuzagira resultat. Ni ukuvuga icyo nasaba abasportifu mu gihugu n'abayobozi ba za federasiyo n'abandi bose bashinzwe siporo, ni ugutegura abakinnyi kandi kumva uko bikorwa. Ntabwo ari ibintu umuntu agwaho, sinzi iyo ndimo kubisobanura ku buryo buri kirere. Muri karate dukunda kuvuga ngo nta rushinge bagutera ngo uyimenye. N'izindi siporo zose nta rushinge bagutera ngo utware ibikombe, urabitegura. So ni ngombwa rero twitegure nk'abayobozi ba siporo, abarezi ba siporo n'abasportifu, ko hari inzira ndende tugomba kunyuramo, kandi ko hari ibintu by'ibanze bigomba kuboneka kugira ngo dushobore kuzagera kuri resultat. Naho ubundi tuzahora dukorera muri speculation, dukorera muri hazard, ku buryo tutazaba capable yo kurepeta insinzi tuzaba twaragize. Uburyo bwonyine bwo kwirepeta ni ukuvuga ni ugutegura ku buryo bw'igihe kirekire, kandi uburyo buri consistent, bifite uko bikorwa, bisaba ababizi babishoboye, bisaba structure zo kubikoramo, bisaba n'amikoro yo kubikoresha. Ibyo bintu ni byo fondamental yo message nsaka gutanga. Le succès n'est pas un hasard. Success is never comes by chance. Abantu barayikorera. Nicyo dushaka muri iyi myaka ine twahawe inshingano zo kuyobora siporo. Murakoze. Nibyo ubutumwa bwiza cyane. Bwiza cyane kandi kabisa. Nibyo ntabwo wagera ku nsinzi utaragize gutegura uko byagenda kose, ntabwo byapfa gushoboka. Byaza gutangira gutegura kugira ngo uzagume no kuri izo nsinzi. Tatubifuriza kuzagira imirimo myiza cyane.
kuko ntabwo kuyobora komite olympique ari ikintu cyoroshye ni ahantu icyitwa siporo cyose abantu bose barizwa muri siporo baba baguhanze amaso niwe kandi nawe ubwawe usabwa kuba mugana izo siporo zose zitera imbere zigenda kandi zikagera ku ntego yazo tubashimire cyane bwana Theo akoze cyane rwose n'ikindi gihe ni karibu kuri komite olympique ubwo birumvikana ko mugenzi wanjye yavuze tunabifurize manda izaba mu guhirwa no kugera ku byo mwifuza byose. Murakoze nanjye ndabashimiye kuba mwampaye opportunity yo kuza kubavugisha no kuvugisha abasportifu badukurikiye n'abandi bose bakunda siporo. Murakoze. Dusoze rubwo namwe tubifuriza kugira umunsi mwiza muri rusange ngo abayisilamu mukomeze kuryoherwa n'umunsi wa Eid al-Fitr birumvikana hasigaye ikiganiro biravugwa cyo nakagaruka no ku munsi w'ejo mugire umunsi mwiza. Biravugwa nibyo biravugwa ariko se byose tubifate nk'ukuri ijambo ni iryanyu nimwinigure musobanuze musesengure ariko mudasesereza imbuto ni amafaranga 350 ku kiro kimwe tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero n'ibibazo tubyature dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo. tekinika ni inzira y'ubusambo ni inzira y'ubusambo nta gaciro nzi mu busambo.